Essa xinga. Dizer a uma mezanesa. Wowe tumushime Vanessa ndagukunda kandi nanone ndagukunda ndagukunda nzagukunda ibihe byose kandi nkwegura ibyanjye byose I love you. Kora amateka aha hantu uyu munsi twese abari aha ngaha tugahita dutangira gukosora ibyo twari twaranditse ushobora kunyeganyega ukabyinira imana twese twagiye yarambwiye ko atazampemukira nahona yarambwiye ko azamba hafi yegeye yarambwiye nagize se yegeye ngabishime zaburi nshya Isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi ya muntu Uwiteka yasezeranye bihoraho kuko ahoraho Isezerano ry'umwana Rangirana n'iminsi ya muntu Uwiteka yasezeranye bihoraho kuko ahoraho Isezerano ry'umwana Ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi tunezerwe twishimye tuhimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye umwenda w'igitare mwiza ni wo mirimo yo gukiranuka hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama ayo ni amagambo y'ukuri kw'imana amen abageni bagubwe neza tubasabiye amahoro tubasabiye umunezero ukomoka ku mana abashumba bakuru y'umuhango wo kuza kubasezeranya bayoborwe nawe indirimbo zibera ahantu bitambo by'amasengesho byose birubera ahantu umurimo wose ukorerwa ahantu utuma izina ryawe ryubahwa turasenze ngo icyoro cy'imana kiganze ahantu icyoro cy'imana nikiganze icyoro cy'imana nikiganze kandi itegeko ryayo ritegeka ibintu byose kukubaha
urakoze urakoze turanezerwa mu mitima yacu abara muri isare muri rusengero ahitirwa izina ryawe tunejejwe no kugukomera amashyi no kukuvugiriza impundu tuvuga ko ari wowe mwiza uhimbazwe uhabwa icubahiro wubahirwe mubera izina ryawe rihabwa icubahiro data kubwa Kristo umukiza wacu amen Nicare mugubwe neza mu nzu y'Imana twakire korali Silowamo ikomeze himbaza Imana Yeah.
Abashumba hari ibyo yababwiye igenda ibisoza Itorero ryayo hari ibyo yarivuzeho igenda ibisoza Twese igenda ibisoza igenda ibisoza Umunani byawe rukundo we bizasohora igenda ibisoza Thank you.
tugeze mu mwanya mwiza wo kwakira amasezerano y'abana bawe mugaragu wawe ugiye kuyayobora turamusengeye kugira ngo inama atanga zose abashe kubaka uyu muryango mushitanga uyu munsi ni wowe mana iza yubaka bigakunda kandi wagaragaza kubaka atari wubatse abarushwa n'ubusa ndi ku ijambo ryawe ryatubwiye ni wowe watangije uno mushinga mu ngo bya Edeni natwe dukora uyu mushinga kuri wawutangije mukozi warahagurutse rero uze kubana nawe mukoreshe ibyo ubutware nk'uko usanzwe umukoresha kugira ngo uno muhango ubashe kugenda neza presence y'umwuka wera ibashe kugaragara ahantu ubwiza bw'imana wamanukira ahantu icyubahiro cy'imana kiri ahantu kugira ngo ibyo akora byose imana bayuvuye ku bushake bwawe urakoze kutangizanga nawe kandi ugasozanga nawe izina ryawe rishobora guhabwa icyubahiro urakoze kubyemera kandi kubidukoreye niko dusenga tukwambaza mu izina rya Kristo Yesu umukiza wacu amen tagira ngo mbanze mbasuhuze mwese Yesu ashimwe muraho neza muryango torero bana bacu dushimiye Imana kubwo uyu munsi itariki ya 19 kwezi kwa 11 no munsi ukomeye no munsi w'amateka ukomeye mu buzima bwa Bosco Nshuti na Vanessa ndetse n'imiryango yabo ndetse n'itorero niyo mpamvu rero dufite ibyishimo byinshi ndagira ngo ubwo bamaze kuduha ikaze twese ari abageni, ari abashyitsi, ari abasangwa nange mbaha ikaze muri uyu mwanya tugiye kwinjira mu gice cyahariwe kumva amasezerano yabo kandi na masezerano ari bubanzirizwe n'impuguro zishingiye ku ijambo ry'Imana nk'uko uyu muhango ukorwa mu itorero ryacu turabashimiye mwese abaje muherekeje muje no gushyigikira aba bana bacu ari Korali Siloam ari abakristo bahano ku mukenke mu itorero ADEPR ari abashumba ari umuryango wa Vanessa waturutse Rubavu mwese nimwiyumve mu ikaze Imana ibahe umugisha turi hano mu birori bya Bosco na Vanessa kandi n'umunsi w'ibyishimo nk'uko twabivuze rero ndagira ngo abari aha mwese tunezerwe kuko n'umunsi w'ibyishimo bakoze ibyo amategeko asaba bakora iby'itorero risaba bararangwa mu itorero inshuro ebyiri nk'uko bigenda ariko uyu munsi nabwo ni umunsi tuza gufata umwanya wo kongera kubaranga ndetse no kubaza imiryango niba ibyagombaga kubahirizwa byose byarubahirijwe hanyuma kandi tukanareba niba nta mpamvu iyo ari yo yose yabangamira cyangwa yatuma amasezerano bagiye kugirira imbere y'itorero imbere y'imiryango n'imbere y'Imana hari icyayabangamira ni umwanya rero mbere y'uko tugira ikindi cyose dukora haba gusoma ijambo ry'Imana ndetse no kuza gukomeza nyuma y'impuguro twumva amasezerano nongere nsabe mbaze abo mu muryango
imiryango yombi mere ku muryango wa Vanessa tubabaze niba ibyagombaga kubahirizwa byose byarubahirijwe nkuko byari biteganyijwe abo kwa Bosco niba barabikoze neza bubahirije iby'amasezerano asaba dushimira Imana tubashimire aho haba hakubiyemo ibintu byinshi byinshi bibanziriza uyu munsi nanone ndabaza abo mu muryango wa Bosco Nshuti niba ibyo umuryango wa Vanessa wasabwaga kubahiriza byose barabyubahirije kugira ngo uyu muhango ubone gukomeza byose byarakozwe nanone tubashimire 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 ndagira ngo nsabe Bosco na Vanessa bahaguruke ngere murebane protokole uyu munsi ndayibakorera murebane neza mu maso hanyuma nyuma yo kongera kumwitegereza neza nimuhindukire murebe abaraha hanyuma Bosco tubwire nimba ibyo watangiye ukibirimo ku buryo nka pastori ugiye kuyobora uyu muhango nanjye nabijyamo numva umutima uri mu nda nshyitse umutima mu nda uracyabirimo cyane Vanessa baturutse i Rubavu waje uherekejwe ntabwo ari agahato k'umuryango ntabwo ari agahato k'igikotswe igitutu n'urunganwe uracyabirimo urumva ubihagazemo neza natwe tubyinjiremo yego urakoze cyane nimwongere mwicarire Bosco nagufashe noneho mwicare noneho nanjye nkomeze umuhango nkuko uteganijwe urakoze cyane amen reka dusome ijambo ry'Imana tugiye gusanga hano mu gitabo cy'itangiriro ibice bibiri turasoma duhereye kuri uyu murongo wa 18 hanyuma tugeze kuri 25 haranditse ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose ariko umufasha umukwiriye yarataraboneka Uwiteka Imana sinziriza uwo muntu buticura arasinzira imukuramo urubavu rumwe yasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye nakara ko mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo 24 nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe amen turaza kongera kugira umwanya wo gusoma ariko nifuje ko dutinda kuri aya magambo dusomye
ni amagambo akunda gusomwa buri gihe mu gihe nk'iki umwanya nk'uyu ubukwe uyu munsi ni kuwa gatandatu muri aya masaha mu nsengero nyinshi na za kiliziya hariho haravugwa amagambo yenda gusa gutya ahantu hose hari ibirori by'ubukwe abantu bagaruka kuri aya magambo y'igihe kiremwa ubw'Imana yaremaga umuntu wa mbere cyangwa abantu ba mbere ariko noneho bikagaruka cyane muri uyu mwanya aho Imana yaremeraga umugabo umugore ibi biratwereka neza cyane ko ubukwe ntabwo ari ibisazi by'abasore n'inkumi hari igihe iyo umusore yashatse kurongora donc yashatse kubaka urugo rwe iyo birimo neza nka kuri ya nshuti abivuze hari igihe ibyabareba biba bitandukanye n'iby'abandi bareba ndajya kubabwira ko atari ibisazi ahubwo niko Imana yabiremye haleluya nubwo ngo uzabona umwana w'umukobwa afite bakuru be babiri batarashaka ariko kuko yabonye fiance kandi kuko igihe cyo gushaka cyageze kuko igihe cyo gushaka ntabwo ari ibintu umuntu yikora nta nubwo ari ibintu umuntu abara akavuga ngo ibi nibyuzura ibi bigakunda abantu bashatse bari aha muraza kunyumva neza nubwo ngo ntabwo ari uko ibi byabanje kuboneka n'ibi byagiye mu mwanya wabyo n'abariya wabanje kubatunganyiriza ibyo batunganyiriza abo wemereye kwigisha wabigishije abo wemereye kwishyurira abo wemereye kuba ahubwo Imana irazi karema igihe muri wowe amen ukumva ijwi rikubwira ngo cya gihe ni iki kandi wa wundi wategereje n'uyu garura amaso yavane mu bandi bakobwa yavane mu bandi bahungu kuko dore umuntu n'uyu Bosco umuntu n'uyu nkuko n'igihari iki amen kandi ni mu bikurura namwe muzasanga urabona urumva ujya kugereza iyi myaka warabonye abantu benshi mu maso yawe waranyuze ahantu henshi abantu bakakubwira ko bagukunda ibintu wumva kumva ntibigutesha umwanya ariko igihe cyawe n'umuntu wawe bigeze aho hantu urahagarara ukavuga uti ahantu ko numva hari ibidasanzwe ko amaso yanjye yanze kuharenga ko mbona hari n'itariki numva itahinduka mwaza kwa pasiteri pasiteri akavuga ngo ku itariki ko nshaka kuyihindura oya iyo ntihinduka iyo hari ukuntu numva umwuka hari ukuntu numva Imana yayihinduye itandukanye n'andi matariki amen gye ndongora gye nshaka nari mfite mukuru wanjye aracyariho n'uyu munsi wari fiance wanjye icyo gihe madame ari hano arabyumva mukuru wanjye yaratarashaka akiri aho akirambagiza simbi izina ibyo yari arimo jyewe igihe kiragera numva nicyo sinigeze nita ko hari mukuru wanjye ibyo biramureba nabwiye papa nti papa ndashaka kubaka ambwiye ati nishoboka icyo gihe nakoreraga ababyeyi nari umwana mu rugo mbana n'ababyeyi nkora imirimo y'ababyeyi nkorana na data hanyuma ndabenguka ndavuga nti nuriya mbona ibihamya binyemeza ko ari we kuko iyo ari we urukundo umukunda rutandukana n'urwo wigeze gukunda abandi bantu yego hanyuma ndavuga nti nuyu hanyuma hasigara ikibazo cy'igihe igihe nacyo numva kiriremye muri jye ndangije mbwira papa
ndamubwira nabanje mama mama arambwira ati genda ubibwire so genda ubibwire so bibwira papa ndamubwira papa ndumva ashaka kubaka ati nishoka ufite fiance nti ndamumubwira mubwira ikintu bimeze ambaza havuka ambaza umuryango we ndamumubwira kumwe abasaza bakera babigenzaga yumva umuryango arawuzi yumva nta miziro hamwe atari ko se ko kugize vuba nari mfite imyaka 26 ntabana ariko si vuba ntabwo ari vuba urumva iyo hageze ya masoni arashira ukabivuga wemenye ni wumva ukibivugana amasoni buriya ntiharagera ndabwira ntoya nti igihe ni iki mukuru wawe se ko akiri yarari mu mirimo y'igihugu atari hafi ndabwira no se nti hari icyo bitwaye nubukwe tuzashaka ukuntu tubushyira mu gihe azaba ari inaha ariko sinumve ko ashaka kumbwira ngo kuki ushaka gutanga mukuru wawe hanyuma abona ndabikomeje aramwe agenda ubitekereze nta nawe ariko nawe ubitekereze nawe ubitekereze neza abona ndabikomeje ndashaka kugaruka ku gihe cyo gushaka hari abantu bashaka bitewe na n'igitutu cy'urunganwa umwana w'umukobwa utaranageza igihe imyaka ikwiriye kuko abonye uwo biganye uwo babatirijwe rimwe uwo baririmbanaga muri korali aragiye akareba aragiye agahita yibeshya ko igihe cye nawe ari cyo ariko ongera usenge ongera utuze igihe cyawe nikigera bizi Imana izabirema muri wowe amen hari ibintu ikuza muri wowe kuko hari ukuntu igukuza kubaka urugo ntabwo bitandukanye no kwibera mu rugo iwanyu hamwe n'ababyeyi bawe binatandukanye na bwa buzima ububanamo na fiance wawe igihe muvugana ko mukundana igihe cyo kubaka urugo ni igihe Imana irema ikagira n'ibindi bintu izindi sense idevelopa muri wowe ugakura ukamacuwa ukamenya ikakwigisha uko uzakira abashyitsi ikakwigisha uko uzafata umugabo ukakwigisha uko bavuga uko bagenda uko bicara mu bantu buriya hari ibintu batante ba nyirasenge w'abantu bavuga baza bakigisha abana hari n'ibyo bamarene bigisha ariko hari n'iby'imana ubwayo izi kwigishiriza umuntu cyane ko n'amateka y'iki gihugu atwereka neza ko hari n'abadafite abo ngabo navuze bose nta tante nta nyina wabo ninde uzamubwira ninde uzamuhana ese mubwira ko abo bana b'abakobwa bahanwa n'abande yakuze kwa kundi twese tubizi bijyanye n'amateka hanyuma ntiyigeze abona nyina ngo amwicaza ati icara arambya nkuhane mukobwa wanjye dore bicara batya iyo barya yajya no gushaka marene uzamufasha ntashaka umuntu ufite umuco n'uburere ahubwo akareba marene uzatuma amafoto aba meza bene uwo rero ntahaki yamumarira ni uwo kuryoshya amafoto gusa ariko mwebwe ntabwo ndabizi ko mwebwe murakaza rero bene abo hari Imana iza haleluya ikakubwira ngo igihe ni iki kandi mwana wanjye niba utaranagize na nyogosenge ntugire na marene mwiza uzaguhana ngo aguhanure reka nguhane ndi Imana yawe hari igihe iba na mama ikaba papa kuko biriya mwe ngo yaradutwise iratubyara haleluya idutwite ikanatubyara ikatwonsa ikaduterura ikadushyira ku mugongo wayo igiduhana tugiye no gushyingirwa mwana wanjye uzabigenza utyo ndaho nyoko atari ndaho nyogosenge atari nzakugira inama zaburi ya 32 umurongo wa 8 nzakwereka inzira unyuramo nzakwigisha nzakugira inama ijisho ryanjye ntirizagira gute rizakuvaho
ikajya kubwira be nayo magambo amen igihe cyo gushaka rero imana ni ikirema ikakigushyiramo kumva birukuzuye nagarutse guhura na papa nsanga yamagaye ba data wacu babiri nawe wa gatatu habwiye ati uyu muhungu rero ngo arashaka kubaka kandi nkuko mubizi nibwo akirangiza kwiga aho arangirije nta n'akandi kazi yashatse murabizi nta kazi agira ntabwo ariko mfite akazi papa ntidukorana se mwibutsa ko ari we dukorana ari we bosi wanjye turakorana ariko kandi igihe numvaga tuzagumya no gukorana kumbe ntabwo atoke noneho rero ubukwe arabwemera turabukora ariko ntigeze ambwira uko bizagenda nyuma maze kugera iwanjye imirimo nakoraga ahita ayishyira mu undi muntu ariko ahita angira inama rero y'uburyo ngomba kubigenza arantegura ntabwo ati rero ubaye umugabo ubu tubaye abagabo babiri tukajya tujya inama hari umucuruzi nanjye ntangira ubucuruzi nashaka kuvuga iki igihe cyageze imana irakirema muri bo ukumva ko gihari icyo hari ababyeyi gito areba umwana w'umukobwa akari umwana w'umuhungu agize imyaka 27 n'itanu ariko si wowe ntabwo ugira mwiganye bene izo mvugo ntimujya muzumva ese we ntabwo ugira mwiganye ese aho ukora aho wirirwa aho usengera nta bantu musengana mbese agatangira kurenguriraho utuntu bene utwo akwereka ko wagira ngo warakererewe ako ndagira ngo mbahumurize ab'igihe kitaragera igihe cy'imana cyageze ntibigombera ko umubyeyi ugaragara nk'aho wamurambiwe mwirambirwa abantu mubereke Yesu mubereke mubahe uburere mubatoze ikinyabupfura mubatoze kwirinda kuko ubwira bene ayo magambo umwana abashobora no kumusunikira kwitwara uburyo butuma bwamugiraho n'ingaruka ariko muhumure umuntu wese imana yamuremeye igihe cye amen imana yitegereza adamu iravuga ngo uko mureba yari yararangije kumuremera ibikwiriye kumufasha irema amatungo irema amatungo yo mu ishyamba ashobora kubana n'abantu inyamaswa zo mu ishyamba ibigurukisha amababa mu kirere irabimuzanira amubwira ngo nabyita amazina imana yari ikeneye kureba kuko biriya yambwiye hano ku murongo wa kuri uyu murongo wa 19 ngo ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita imana ye yari isanzwe yarabiremye ariko ibimuzanira kugira ngo imenye uko ari bubyite kandi ngo uko yise ikintu cyose gifite ubugingo niryo ryabaye izina ryacyo na bugingo n'ubu bishatse kuvuga iki nuvuga ngo imana ishaka kureba ese uyu mugabo mu byo namuremeye byose hari ikintu yabenguka hari ikintu yakwishimira cyabana nawe ntimubona hari abantu bitwa ko ari abasirimu njya mbibona kabona umuntu w'umudamu nabonye n'abagabo agafata akantu k'agapusi akagakunda kagahanagura kaka ngo hari n'abadufunguriza amakonti ipusi burayi ikaba ifite konti iriho amadolari nayo ubwayo iyo pusi itasimbuka hanyuma ariko imana ipusi imugeze imbere avuga ngo iyi ni ipusi ni nziza twaturana ariko iyi ni ipusi nyine imbwa n'ububwa bwayo inyuze imbere arareba ati uri imbwa nubwo tuzabana hafi ukamfasha gucunga umutekano tuzakundana tuzagendana ariko uri imbwa inka n'icebe n'amata iravuga ngo uri mwiza uri inka
ariko imana iramwitegereza byose arabyita ariko ibona haracyabura iravuga ngo ya uyu muntu munezero we ntiyuzuye ntabwo wuzuye nubwo afite amata kagira inka kagira ihena kagira inkoko kagira impusi kagira ibimuba hafi bituma yumva atari we ariko uyu muntu hari icyo kibura iramusinziriza iramusinziriza imukura muri bavu imuremera umugore iramuzana imugejeje imbere ye niho twasomye ku murongo wa kangahe wa 20 na 21 gukomeza imumugejeje imbere araturika araseka arangije arahimba araririmba arasiga aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye nakarako mu mara yanjye azitwa umugore koko yakuwe mu mugabo imana iravuga ati voilà nicyo nashakaga muzarebe ubundi uyu munsi sinzi impamvu imana itawugize umunsi wihariye ngo iwite ukwawo kuko nimuhera ku munsi wa mbere w'iremwa busanga imana iyo yamaraga gukora ikintu yaravugaga ngo irabyitegereza ngo ibona ko ari byiza ngo buragoroba burake aha naho imana irabyitegereza irebye umugabo buryo asazwe n'ibi neza neza imana iravuga ngo iki ngikoze neza umuntu wanjye agiye kubaho neza amen ijambo rya gatatu nshaka kuvuga hano nuko iyo usomye uyu murongo wa 24 haratubwira ngo nicyo gituma azasiga se na nyina akabana mufashe akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe nicyo gituma azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata ubwo usiga se na nyina ninde mare wiseka niko bimeze kuvuga hari ibintu hari imyumvire ya kera ngo nagiye gushaka umugore ngo agiye kuzana umugore ngo yasubiye iwabo uwagombye gusubira iwabo byakomeye yagombye kuba ari umugabo kuko bibiliya niba twemera ibyanditswemo imbwira ko azasiga se na nyina akaza akabana n'umugore we akaramata iri jambo rishatse kuvuga iki iri jambo rishatse kuvuga ko Bosco ntabwo gusiga se na nyina c'est pas abandonné ntabwo ari ukurejeta no kutera umugongo burundu ariko bibiliya irambwira hano ngo we Bosco wari usanzwe ufite ukubaho ubana n'ababyeyi ubana na bashiki bawe hari abo wajya ukorera uturimo ufasha kwishyurira amashuri kugurira imyambaro wajya kwigurira urukweto ukabaza sisita uti se urabona rwambera ishati ya mbera babantu bawe ese ko mfite miliyoni kuri konte nyiguremo moto nyihe umumotari nyihe cyangwa se nyaguremo ikibanza mbese kwa kundi wajyaga weho wumva ibyawe hari abandi bantu babigenga bamwe bibiliya hano bita so na nyoko ariko genda arenga so na nyoko ngere no kuri bashiki bawe babandi bafasha ubuzima bwawe
baguhangayikiraga bakamenya Bosco yariye yariye koko yatashye ryari ko tutamuherutse nta makuru ye kuki asigaye atahabwije mbese bibiri iravuga ngo Vanessa kinjira mu buzima bwawe uyu munsi ibyo bintu birimuka ubyimukane ubizanire Vanessa ubizanire Vanessa muzi umugabo wabwiye umugore ngo ntazi guteka neza nka nyina kwanza wowe hano ubuzi guteka neza nka mama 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 yakaranze indagara z'indundi udushyimbo mama yatetse wowe kwanza wowe ubundi urinda nayo ngo watetse oya nyoko nashaka abe yaratekaga neza te cyangwa abashiki bawe uyu munsi umugore mwiza uzi guteka neza agiye kuba nde niba mubyumva cyane muhereza imana amashyi menshi cyane nukuvuga niba hari n'ubushaka gufasha murumva baramukazi ba Vanessa baranga niba ukeneye ko Bosco akomeza aka akakugurira agakanzu akagurira agakweto akago nyura inzira ijya kwa Bosco ubu iraca hehe ni kwa Vanessa nushaka kunyura inzira wari umenyereye bizapfa bizangirika bizangirika ababyeyi namwe ubu Bosco yabaye mukuru mu buzima bwe haje undi muntu mukuru Vanessa ugomba kumenya uko ibintu bigenzwa ni ukuvuga rero niba hari n'inama ushaka gutanga kwa Bosco gerageza unyure neza kwa Vanessa nibwo zizumvikana hanyuma iyo bavuze bibiliya ikavuga ngo nicyo gituma siga se na nyina ubara basize ni mu bahakanya bubake wishaka kumenya ngo ese ubundi buriya mushahara wabo bagukoresha iki ese ubundi kuki bahisemo kujya kubaka ku Ruyenzi batubatse rusororo ubundi kuki bahisemo kubanza imodoka ntibabanze mbese murabyumva gushaka kubayoboreramo uru rugo rufite abayobozi babonetse Imana ishimwe nicyo yaba mwaje gushyigikira ko abasize nimubaho umwanya bubake nimubaho umwanya nabo bigeragereze namwe mwakoze ibyanyu kandi byagenze neza murababyara reka dusome Abefeso ibice bitanu kaduhere ku murongo wa 22 natinze kuri Bosco cyane kangaruke kuri Vanessa bagore mugandukira abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nkuko Kristo ari umutwe w'itorero ari naryo mubiri we ni nawe mukiza waryo ariko nkuko itorero rigandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri bingahe muri byose Vanessa Bibiliya irakubwira ko ukwiriye kugandukira Bosco nkuko Kristo ari umutwe w'itorero Bosco ni umutwe w'urugo ni umutwe wawe
ibi turabivuga dushingiye ku ijambo ry'Imana ko Bosco abaye umutwe nawe ubaye umutima kandi umutwe n'umutima nibyo bigize umuntu umutwe ntiwashobora gukora umutima udahari kandi umutima ntiwashobora gukora umutwe udahari rero wowe bibiliya iravuga ngo urasabwa kuganduka ukamwumvira kandi nkuko itorero rigandukira Kristo na niko umugore akwiriye kugandukira umutware we muri byose umugore akwiriye kugandukira umutware akwiriye kumwubaha ese bishatse kuvuga iki kubaha binajyanye n'igihe tugezemo ntabwo Bosco n'umusirimu ndabizi cyane n'umusirimu atandukanye na ba bantu twajyaga twumva ariko tubazi mu bantu bafite imico y'abantu batanazi Imana batigeze kumenya Imana ariko mwebwe ubwo mwahisemo kubaha Imana ubukwe bwanyu mukaba mwahisemo ko buba ubukwe bw'abana b'Imana bukabera mu rusengero masezerano yanyu mukayakorera imbere y'Imana imbere y'imiryango n'imbere y'itorero ni byiza yuko tunamenya ko hariho n'ihame ryo kuzuzanya uko kugandukira uko kumvira burya kenshi biterwa n'icyo burya ntiwashaka gusarura aho utabibye urabiba urukundo niyo tuza kubona kuri uyu murongo wa 25 haratubwira ngo bagabo mukunde abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye ni ukuvuga wabanje kumukunda kandi wabanje no kumwitaho uramukunze umwitayeho bibiliya iranambwira harayigera ikambwira iyo ukomeje hepfo ko ufite n'inshingano zo kumurinda kumurinda ukamuproteja ufite inshingano zo kumuproteja ni ukuvuga ngo uyu munsi mu nshingano ufite harimo kumwambika harimo kumugaburira biriya nirabivuga ukamukuya kuya ukunda umubiri we yawugaburira yawukuya kuya yawambika yawusiga ibyo nibyo wamukorera kabone nubwo Vanessa yabakorera amafaranga menshi kukurusha nagiye mbibona aho abagore ashobora kuba ari we winjiza menshi mu rugo ariko kubera ko umugore yize neza yigishijwe n'ababyeyi yigishwa n'Imana yigishwa n'ijambo ry'Imana batoya umugabo n'umutware wanjye umugabo n'umutware akamuhesha agaciro akamuhesha agaciro ntube wa mugore uzifuza ko uzifuza ko inyenyeri yawe muri kakuru abagore umugore n'umugabo mu rugo mbafata nk'ukwezi n'izuba izuba rifite amasaha yaryo n'inshingano zaryo n'igihe cyaryo rigacana abantu bakavuga bati n'igihe cy'izuba tukaba tukizi n'igihe cy'umugabo n'ijambo ry'umugabo biriya byagomba gukorwa n'umugabo sibyo se ariko igihe kikagera nawe ugaha umwanya ukwezi nako kukamurika kwezi rero murika mu gihe cyawe umenye ko hari za limite hari ibyo utara niyo waba ukorera menshi wishaka ko bamenya ko ari wowe mugabo mu rugo ko ari wowe byahindutse intuzi wishaka ko abantu bose bamenya yuko ari wowe ubikora byose iyaranje umuhesha ishema mu bandi bagabo ese birumvikana iyaranje sinzi uko uzabikora Imana izabikwigisha
niba umurusha kwinjiza menshi kora ku buryo abantu batazajya ngo ngo tugiye kwa imakire mbabare niba hari imakire wo mukiro uri hano ruri arugo ruhinduke kwa imakire kandi imakire abana na Claude amen bakwiye kuvuga ngo ni kwa imakire na Claude basi ariko iyo yashatse kumurika cyane kugeza ubwarenga imbago z'ukwezi akagera no mu nshingano za zuba na akavuga ta pu ubundi se reka nabyo mbikore oya gishakisha ukuntu bimenyekana ko muri urwo rugo hari zuba kandi ndabwira abambwira nabandi barahamwese mwubatse gerageza kuko ishema rye ni ryo shema ryawe jagaruka rikabishema ryawe ufite rero inshingano uko yaba ari kose rero na rwa rwego yaba arimo rwose ufite inshingano zo kumuproteja kuburyo ikintu cyaza gihiga Vanessa mu rugo uhita witambe kugavuga toya muramugeraho mwandangije ukabanza ukitambika kavuga oya murashaka nde Vanessa oya ndahari ndi boss ko ndo umugabo we mumbwire icyo mumushakira oya niwe dushaka turashaka kubonana nawe oya muramugeraho ntakiriho uzashobora uzabishobora tuzavuga te niba ari Vanessa okay ndabona amen aha bayagiye ntuba turi kumwe oya bombi ngo babiki umubiri nubwo mwamutajyanye mu buryo bugaragara n'amaso ariko mu buryo bw'ijambo ry'Imana Imana mukimara gushyingiranwa muri umwe niyo mpamvu ushobora gukosa mutari kumwe nubwo atamenya ikosa wakoze neza ariko umutima wo murajyana mwa mwajyanye nubwo amaso yasigaye ariko umutima mwagendanye uzamubwira ko hari bitagenda neza barize bagize umwanya wo kwigishwa aganiriye n'abapastori kandi impuguro zikwiriye zose barazibonye reka nsoreze kuri iri jambo ry'Imana dusanga mu itangiriro ibice 24 ngiye gusoma uyu murongo usoza wa 67 yaranditse ngo Isaka azana Rebeka mu ihema rya nyina Sara aramurongora aba umugore we aramukundwa akaza Isaka ashira umubabaro wa nyina yapfushije Imana yacu nishimwe mwahisemo kubana kuko wabonaga ko Vanessa ari we wakuremera ibyishimo by'ubuzima byuzuye kandi Vanessa nawe mu basore benshi aguhitamo kuko yabonaga ko ari we wenyine wakuzuza umunezero ndagira ngo nitaye ku mateka y'ubuzima bwanyu ibyaba byarakubabaje mu buzima ibyaba byaragushenguye umutima Bosco ndagira ngo Vanessa ahindukire akurebe mubwira aya magambo Isaka yagize agahinda kubwo kubura nyina wari waramubyaye akuze ari mu zabukuru hanyuma nyina apfuye agira umubabaro mwinshi cyane ariko noneho muri icyo gihe arongora Rebeka Bibiliya irambwira ngo Isaka aramukundwa akaza Rebeka nawe arangije amumbara umubabaro wa nyina yapfushije uzamubara umubabaro uzamare Bosco umubabaro Yego Vanessa Bosco uzakundwa akaze Vanessa kugeza ku rwego azibagirwa imibabaro yose
y'ubuzima yahuriye na muri isi mutangirana ubuzima bw'umunezero mumarane umubabaro mu izina rya Kristo Yesu amen ndagira ngo rero raka kanya ye ku kwinjira mu wundi mwanya wo kumva indahiro zabo ye kubasaba bahaguruke hanyuma twinjire mu mwanya wo kumva indahiro zabo muhaguruke giye kubanza kubabaza ikibazo muza gusubiza burumwe ndakimubaza mu mazina ye hanyuma aragisubiza avuga ko abiyemera cyangwa se niwumva hari ibyo utemera uvuga uti simbyemera giye guhera ku mugabo igisubizo kiraza kuba ndabyemera cyangwa simbyemera imbere y'Imana izi umutima wawe ndakubaza wowe Bosco Nshuti ko wemera kujyana n'uyu Vanessa tumushime ngo akubere umugore wawe bwite ushyingiwe n'itorero uzajya umwitaho uhereye none no mu gihe kizaza mu byago no mu munezero mu bukire no mu bukene mu gihe ari muzima cyangwa arwaye mu gihe azaba abyaye cyangwa atabyaye uzamukunda umukuyakuye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga muzabana utamurutisha abandi bagore ubyemereye imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo n'imiryango yayo ndetse nange ubashyingiye ndabyemeye arabyemeye komera Imana mu mashyi ndabaza nanone tugiye kuri Vanessa imbere y'Imana izi umutima wawe ndakubaza wowe tumushime Vanessa ko wemeye kujyana n'uyu Bosco Nshuti ngo akubere umugabo wawe bwite ushyingiwe n'itorero ko uzajya umwitaho uhereye none no mu gihe kizaza mu byago no mu munezero mu bukire no mu bukene mu gihe ari muzima cyangwa arwaye mu gihe azaba abyaye cyangwa atabyaye uzamukunda mukuyakuye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga muzabana utamurutisha abandi bagabo ubyemereye imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu ndetse nange ubashyingiye ndabyemeye arabyemeye ikomera Imana mu mashyi menshi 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 kandi ababyeyi munyemerere muzajya munezerwa mugiye mutanga impundu kuko biba binejeje cyane ndagira ngo noneho twumve indahiro zanyu
ariko kugira ngo tuze kumva indahiro Vanessa tumureba neza ndagira ngo nsabe Bosco atwereke Vanessa hanyuma indahiro agiye kurahirira imbere y'itorero n'imbere y'Imana n'imbere y'imiryango ayirahire twese tumureba neza abaririmbyi mu gihe bikorwa mwazamura akantu kaga korasi ko gushima wa musi wageze wa musi wageze akira umwenda wihanagure amarira wa musi wa musi wageze koze cyane noneho rero turagira ngo twakire indahiro zanyu urarambura ikiganza cy'iburyo hanyuma Vanessa aragufasha mikro hanyuma tugezeho iyo ndahiro rambura ikiganza cy'iburyo njyewe Shuti Bosco ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu nemeye ko uyu tumushime Vanessa ambera umugore nkingiwe n'itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana mukonda murinda mukuyakuya mumara umubabaro dukize dukenye tubyaye tutabyaye arwaye ari muzima ntabwo nzifuza abandi bagore kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu Yesu azabimfashamo amen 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 Jewe tumushimiye Vanessa ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu nemeye uyu nshuti Bosco ambera umugabo nshingiwe n'itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana mugandukira murinda mukuyakuya mumara umubabaro dukize dukenye tubyaye tutabyaye arwaye ari muzima ntabwo nzifuza abandi bagabo kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu Yesu azabimfashemo amen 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 ndagira ngo abafite impeta zabo bazizane hanyuma ndagira ngo muzizamure muzerekane impeta nkuko mubireba kandi nkuko twese benshi bari aha tubizi uko impeta z'abashakanye ziba zikoze ni impeta iba iteranye ku rwego udashobora kubona itandukaniro cyangwa iteranirizo ryayo ndetse tukabiheraho tuvuga ngo nkuko urukundo rwanyu uyu munsi muhamije muri aya masezerano ko mutifuza kuzatandukana uko iyo mpeta imeze ari na ku rukundo rwanyu ruzahora rufatanye mutima wa Bosco ufatanye n'uwa Vanessa nta gutandukana kandi impeta ubundi ntawuyiyambika impeta umuntu ayambikwa n'umuntu bite kandi bikaba bifite igisobanuro uhaye impeta hari ubutware ubumuhaye ubutware hari
hari pouvoir warufite uba wikuyeho ukamuha sibyo ku buryo umuntu umusanganye impeta yawe ahita avuga ati uyu muntu nuwanaka nawe nawe suwe nawe ubwe ntakigenga birumvikana neza yo mpamvu impeta Vanessa agiye kwambara ariyo ugiye kumwambika uraza kuyivugiraho amagambo hari ayo twateguye ari hariya ushobora gusoma ariko konzi ku Imana yashyize muri wowe impano amen ndabizi ku Imana yamuhaye ubwenge ishyira no mu mpano ishyira n'impano muri we y'ubuhanzi uyu munsi ushobora gusiga twese abari aha ngaha tugahita dutangira gukosora ibyo twari twaranditse tukabisubiramo tuti dushingiye ku byo Bosco yavuze ku itariki 19 tugiye guhindura mu gihe cyo kwambikana impeta bazajya bavuga batya kora amateka aha hantu uyu munsi muri iki gihe cyo kwambikana impeta utubwire ibikurimo utubwire ibyo ubutware ugiye guha Vanessa aho buva aho bugarukira mbese nawe mbese niba utazongera kubivuga uyu munsi abyumvira aha ngaha mwanya n'uwanyu fata mikoro ufata urutoki rwa kabiri ibumoso uvuye kuri kugahera hanyuma umwambika impeta umubwira amagambo uko usanzwe uyoborwa n'umwuka wera nuba kuyobore kandi azakomeza kuyobore Yesu ashimwe iyo mikoro yimwegereze neza ku buryo adahengama rwose mwitonde mwipozisione neza anakubona uko akureba mu maso ndizera mumeze neza voilà wowe tumushime Vanessa ndagukunda kandi nanone ndagukunda nzagukunda ibihe byose kandi nkweguriye ibyanjye byose I love you katwumve Vanessa uriya iyo ufite umuntu uzi kuvuga amagambo meza nawe witoza kuzajya nawe umubwira amagambo meza kubera ko iyo mpano buriya nawe iraza kukuzaho tu njyewe tumushime Vanessa wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo mbihamirije imbere y'Imana n'imbere y'itorero n'imbere y'ababyeyi n'imiryango yombi nkwemerera kuzagukunda iteka ryose kandi nkakubera ikiraro kikugeza mu bwami bw'ijuru ko murumva Bosco ukuntu afite umugisha fondasiyo n'urutare ni Kristo hanyuma kunyanja ikiraro naho cyo kirahari ni Vanessa itike yo kujya mu ijuru ni garanti amen mwongere mumfashe dushimira Imana tuyikorera urukundo tugiye kubasabira umugisha ndasaba abashumba bari hano mwese munyegere muze hafi twegera abageni hanyuma bapfukame tubasengere tubasabira umugisha w'Imana abapastori turi kumwe hano muze hano hanyuma
ba marene na ba pare mubanze mufasha abageni turabasengera bapfukamye. Voilà. Urarebana kandi mukore ku buryo itangazamakuru ribabona mugire abashumba nabo baraza kuri uru ruhande kugira ngo kamera nazo ziba zikeneye kuza. Ndasaba mwese abaje kubashyigikira muhaguruke, tugiye kubasengera tubasabira umugisha w'Imana. Nsabe mwese muhaguruke hanyuma tubasengere. Reka nsaba umushumba wa paruwasi ya Gasave asenge Imana. Mana data mu izina rya Yesu, Mana nziza, Imana ikiranuka, Mana itanga kado nziza, Imana atanze ababyeyi, Mana waduhaye abakobwa ukaduheza abahungu muri iyi miryango ukabarera ukabageje kuri uyu munsi w'ibirori byabo wabiteguye nk'Imana wabigiyemo nk'Imana. Uyu ni umunsi mukuru wa mwene data mushiki wacu bateranye aribo bateranije natwe nk'abagaragu bawe, tubatuyeho umugisha w'amagana maza, tubatuyeho umugisha uva ku Uwiteka Imana, tubatuyeho umugisha uva i Siyoni, tubatuyeho umugisha mu mbuto zo mu nda zabo, tubatuyeho umugisha mu byo bashaka byose, tubatuyeho umugisha mu bwenge bwabo, tubatuyeho umugisha ku rugo rutangiye uyu munsi. Uzababere Imana muri byose, bazababona ukuboko kwawe iminsi yose, bazabona gutabarwa mu gihe gikwiriye. Uri Imana ibasha kubakira abantu uko wubakiye abambere, abana buzakomeze kubakira. Uzubasura mu mafuya ni munsi uko wasuraga Adamu na Eva, abari kuzaza basura iminsi yose. Bosco na Mamesa tubashyize mu biganza byawe, uko wemeye kubahura ukomeze kubaka uyu muryango, uwo muryango w'icyitegererezo, uwo muryango w'umugisha, uzaba umuryango abandi bazaza baza kwitwigiraho. Imibanire myiza wubatse kuri Kristo Yesu, wabere urufatiro ruzima, wabere fondation nzima. Turazi kuko umuryango ntabwo Satani azayishimira umuryango, ariko turawushinganishije tuwushyize mu kuboko kwabo Uwiteka Imana, tuwushyize mu biganza byawe. Iminsi yose yo kubaho kwabo bazabona Imana, iminsi yose uko babyutse babona Imana, uko bagenda babona Imana, bwije babona Imana, mu gitondo babona Imana. Uzabera umutabazi mu gihe gikwiriye. Turagushimiye Imana kubyumvishije. Uzabaheze kubyara, uzabaheze kororoka, uzabaheze gutunganya imigisha bazifuza yose y'uburyo bwose. Tuyibatuyeho nk'ababyeyi, tuyibatuyeho nk'abagaragu bawe, tuyibatuyeho nk'itorero. Kandi watubwiye kuko ibyo tuzatura nawe uzabishyigikira abari kwishyikira mu izina rya Kristo Yesu. Turagushima kubyemeye kandi kubikoze, niko tugusaba tukwinginga mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Amen. Amen.
baze hano ndetse n'uhagarariye umusore baze nabo bashyira umukono muri iki gitabo cy'ishyingiro. Dushyigirwa n'itorero riduha n'ishimwe riduha n'icyemeza yuko twashyingiwe naryo rero imuyakire kuko mwarayikoreye. Thank you.
bisaba kubyinira imana ho gatoya ahuru ushobora kunyeganyega ukabyinira imana twese twagiye yarambwiye ko atazampemukira ahona yarambwiye ko azamba hafi yegeye yarambwiye nagize se yegeye ngabishe yarambwiye yarambwiye ko atazampemukira yarambwiye ko azamba yegeye yarambwiye nagize ewanye nahemuka ashime ashime watsinze satani hey hallelujah amen icyo manje acaceka ho doze Zaburi nshya duhaguruke tumwakire muri iyo njyana nziza uyu mugoroba twawumugeneye kugira ngo tunezeranwe nawe karibu cyane umuryango wose bagutegereje ibyishimo bidasanzwe n'amashimwe mundo
Nsabe wa mukobwa mwiza wabakiriye n'ubundaze abanza bakire ibyo bafite ubijyane hari imbere kandi nsabe umuryango mugari guhaguruka tubanze twongere dushimira Imana bitari mu ndirimbo gusa ahubwo dusenge utibwira ngo nubukwe gusa twari mu gitaramo kidasanzwe haleluya twanezerewe rero nari mvuze ngo duhaguruke dushime Imana nagize amahirwe cyangwa nagiriwe ubuntu bwo kubona abashumba hano muri uru ruganiriro rwiza mpabona abakozi b'Imana babusigiwe ndifuza ko badufasha guhamagara iyo mu ijuru ikabana natwe Pastor Karibu mudusengere muri uyu mugoroba kugira ngo iki gitaramo kirusheho kuba gihiye Karibu cyane Mana yacu iri mu ijuru ikomeye cyane ikwiriye kubahwa n'abantu bose turakubashye muri uyu mugoroba turagushimira kuko ari we nkomoko y'imiryango yose yo ku isi amoko n'amahanga kandi turagushimiye kuko waturemeye undi muryango mushya itorero rya Kristo rikomoka mu rubavu rwe turagushimira ijambo ryawe ko rivuga ibyiherezo mu itangiriro kandi turagushimira kuri komeza ukaryibuka ibihe bihumbi turagushimira uyu munsi mwiza waturemeye w'ibyishimo umunsi mwiza muri imiryango yacu yombi turanezerewe cyane kubona ubu bukwe bw'abana bacu Vanessa na Shuti turagushimiye kandi kuko wongeye kuremera ibirori imiryango yose iraha amaso yacu akababonye ibirori byiza
kandi turagushimira kuko ibi byose ubikorera kugira ngo werekane urukundo rwawe n'ububasha bwawe kandi ukomeza no kwerekana ko uko watangije umuryango ari kuzasoza ucyura umuryango wawe itorero ryawe mu bwami turagushimira ko waduhaye kwizera ibyo bituma tubihamya mu buzima bwacu bwose kandi bituma iteka ryose aho turi dukuriye kuzamura icyubahiro cy'Imana warakoze kuturinda warakoze kurinda iyi miryango warakoze kuturindira ababana warakoze kuturindira igihugu warakoze kurinda itorero ryawe izina ryawe rihabwa icyubahiro ari igihe twasengaga dusabira ababana twibaza ni ryari uzakora ibirori by'uyu mwana wacu nshuti tutazi aho wahishe Vanessa tumushime nawe wari uzi ko kwambanza bugabo hakuriye kuzaboneka ibirori no kwakana mugire imiryango naya mahanga ateraniye ahangaha akarambura ibiganza gakoma amashya gahimbaza ibyo wakoze turagushimira uyu munsi muri uyu mugoroba turagushimira byongeye kutwibutsa neza ko hari umunsi uzongera kutwishimisha tutari butahe turi wawe tukaba mu birori bihoraho haleluya urakoze mwami turagushimiye kandi nanjye ndagushimiye kuboneka muri ibi birori turagushimiye kubonana kwacu n'ababera bose kandi turagushimiye ibyo wateguye kugira ngo tubyishimire uhu mugisha rero ubu bukwe uhu mugisha umukwe n'umugeni uhu mugisha imiryango iteraniye aha kandi ugirire neza abakwifuza bose ureme ibirori mu mitima yacu kandi utunezeze mu buryo bwose turagushimiye rero kubasha gukora ibiruta ibyo tugusabye twagushimiraga ineza watugiriye nubundi bane natwe kandi twishimisha ibyishimo byinshi bituma twibuka urukundo rw'Imana kubwa Kristo Yesu umwami wacu amen amen amashyi menshi ku mana yacu narimvuze ngo amashyi menshi ku mana yacu hanyuma imiryango mbasabe ngo twicare dukurikirane imigendekere ikurikiyeho ntabwo ari giri bubiyobore yewe mpagaza ahangaha kugira ngo mfashe inshuti na Vanessa kunezerwa ariko ndabizi neza ko umukozi w'Imana mwuka wera agiye kumufasha kuyobora gaho muhagarare hano rwose aba bana bacu ntabwo basa neza ndagira ngo murambure ikiganza cyanyu imiryango yombi bashimire kubw'ibyiza mwakoze mukome mu mashyi mwuka agira Imana yitere kabisa Bwana sifiwe! Haleluya! Imana ibahe umugisha. Amashyi menshi mwukagira Imana mwe. Kandi nibiba ngombwa mukaduhamagara mukadukonyeranyiriza muri iyi sare tuzagaruka. Turiteguye nta kibazo. Muce hariya namwe babere ku mwanya w'icyicaro. Nshuti yanjye mumfatire mu kiganza nawe muze hano. Oya ikiri cyiza tugishime ni ukuri. Aba bana barasa neza. Kongera kuduteranya n'ikindi gihe nta kimwaro byaba biteye. Murambura ikiganza imiryango yombi namwe bashimire. Mukome mu mashyi dushimira abana bacu. Imana ibahe umugisha muce hariya mujye kwicara. Wamufata mu kiganza namwe mukigira imbere. Icyo gushimwa n'icyo gushimwa ikinejeje kandi Imana ibahe umugisha namwe inshuti yantumye ngo muri inshuti nziza. Muri abavandimwe beza. Muri umuryango warabakunda ngo ni murambura ibiganza imiryango yombi bashimire ko mwahisemo kubaba hafi Imana ibahe umugisha muce hariya mujye kwicara nawe tambuka uzi hano imbere hari aho bateranira bagatangira kubita abaherekeza cyangwa se bakabaha amazina yandi ariko muri abagabo b'agaciro n'abakobwa b'agaciro imbere ya Shuti na Vanessa yambwiye ngo Imana ibahe umugisha mwakoze kumuba hafi mwakoze kubana nawe kandi nawe ni mu mukenera azaza murambura ibiganza namwe imiryango yombi ibabwire ngo muri Shuti nziza ibakomere mu mashyi muce hariya mujye kwicara hasigaye wowe Shuti yanjye igira hino namwe muhagarare hafi ahangaha ubutumwa ni bwa bundi nshuti ngo aranezerewe ku bwanyu na Vanessa ngo arishimwe kubwo kumuba hafi ngo Imana ibahe umugisha cyane muri ngira kamaro namwe ni murambura ibiganza imiryango yombi bakomere mu mashyi bababwire ngo muri abavandimwe beza ni murangiza muce hariye mujye kwicara Bosco abantu bagusigaye iruhande urabizi ko ari intangarugero mu buzima bwawe ujya guhitamo kubabwira ngo ni wakubi iruhande
ntekereza ko banje gushishoza ukavuga utaba abantu ni inkora mutima zacu sibyo mubyenya kugira imana bari yabashobora kuba umurimo wabo uri burangire uyu munsi ariko aba basigaye hano imbere umurimo wabo nibwo utangiye saba abantu bakomeye saba abantu bagaciro ndifuza ko mubakomera mu mashimo kabashimira pare na mare bibande baho mugisha kubwo kwiyemeza umurimo mwiza wo kuba iruhande rwa nshuti ndetse na Vanessa babizeyeho inama nziza n'umutima mwiza bababonanye imana ibaho umugisha mwebwe rero ntabwo mujya kwicara haleluya tugeze mu mwanya wa haleluya haleluya muryango w'iwacu haleluya haleluya nabo hino haleluya haleluya ubwiza bw'imana bukomeze kubabaho nshuti uyu munsi n'uwawe urihangana tukunezererwe ibyishimo uko bidufata bikatuyobora uko mwuka wera tujyana turagenda gutyo ndagira ngo mu mashyi menshi dushimire inshuti na Vanessa kuko barasa neza Imana ibahe umugisha cyane mubyenya kugira Imana siko nsanzwe ariko amasaha arakuze muranyemerera inshuti yabinsabye ngo tumwemerera abanze kwereka umukunzi akarima k'igikoni ngo amwereka agasozi ndatwa abone kujya kwicara kubwo kubahiriza amasaha hanyuma abone kuzamuka hejuru hariya nari mbisabiye uburenganzira kubwo amasaha yakuze kugira ngo tuze kugira uko tubitwara none rero nshuti yanjye nshuti mufata umutemberezi mujyane buryo n'ibumoso mubwire ataha ni ahacu mubwire ataha ni iwacu ndaza gusaba wa muririmbyi wa saxophone nanjye kure aze kuba hafi kugira ngo nibasoza uriya murimo aze kumfasha kubazamura mu byicaro byabo ariko natwe nituza kunezerwa icyo umwuka dutegeka dukora icyo ngicyo uyu munsi n'uw'ibyishimo nta limite mfite baratambuka begera gufatanya muri byose mumureka abanza azenguruke mumureka abanza azenguruke akabwira Vanessa ati rukundo rwanjye igira hino gato mushake muhagararaho nshuti aramubwira ati bagira batya ikazi wacu ibi nanjye ndabizi babigenza batya uwa kongaratirasiyo naba ari hafi nashaka bikore Vanessa ati reka dufatanye mukunzi wanjye mukome mu mashyi menshi kome mu mashyi menshi dushimira Imana rwose ha barafatanya muri byose nshuti ati bagira batya Vanessa ati nanjye ndabizi ugende gake utagira ngo ni we wenyine tuzafatanya rukundo rwanjye nimushaka mwongere mukomere Imana amashyi kubwo uyu mugoroba mwiza udasanzwe ngaho n'ibindi ntibabitunganye hanyuma ibiturika ntibize kugira uwo bikanga mushaka nabyo mubikomere mu mashyi izindi gahunda zose ziraza hanyuma nimubareke bazamuke izindi gahunda zirakorwa nyuma mureke inshuti na Vanessa ndetse na Paranamarene bajye mu mwanya w'icyicaro mukomere Imana amashyi kubwo uyu mugosore nawe udufashije nshuti uyu mugoroba n'uwawe ni igitaramo twaguteguriye urabizi ko mu minsi ishize najyaga kwitagaduraho ngo amategeko n'amabwiriza kuko numvaga nkuruta kuko wari ukiri wenyine ariko uyu munsi wanyemeje nanjye nanezerewe kubwo iyo mpamvu rero amategeko n'amabwiriza birarangiye gusa ndifuza kunyemerera muri kano kanya icyo ngusaba urafasha kugitunganya sibyo
ubyenya kugira imana munyemerere nange nemerere abageni bacu babanze bace bugufi gatoya bicara mugobwe neza kunanga ni murekeraho kunanga ni murekeraho nge ndumva ndumva itorero Yesu nashimwe rituje nk'iritegeje Kristo w'Imana Yesu nashimwe aba bana bize gucuranga kugira ngo nabihagarike imutere ikintu kibaze nk'uburwayi ariko muri bazima kuko mwuba shuti yanjye gahunde igira hino nkwakire nkwifurize n'ikaze n'umuryango mugari wo kwa Kanamugire ariko mbanze nshimire uyu mwana uyoboye gahunda numwana kuko tumubyara numwana nawe wa mubyara abawe bangana nkabo ariko yitwa Kabayiza kandi nta kingana nka Bosco ahubwo ni mukuna wazamuye mu ntera ashinze umuryango numukenera yitwa Kabayiza umuhamagara utyo ariko nawe umwana nabwo arakwitaba uraho uraho gaho murakoma Yesu nashimwe ahabwe icyubahiro Yesu nashimwe ndazwe furozo kwa Kanamugire abanyabugo yimuraho Yesu nashimwe cyane harabagabo bari bandusha imbaraga umwe ni wagize intambara ararwana ngo bujye kwirabona gutsinda kandi bwijira bagati izuba ni rihagarare kugenda banze nesha urugamba iyo binkundira mbangara uyu munsi none burije burije kane shuti zanje zaje zizindutse ntiziri bunarare icyo ndakize reka ngo hikaze bahafisha mvana ihurwa rukoma ngo ufite ubuki narakwiteguye niba ryo hagaze nabe ndatuma bijwigira narakwiteguye ngo nkuzimanire nkwishimiye kandi ugihagaza aho ngaho aba bantu bose kuri umusozi ni bisesero tukabateza ngo ni nyarutarama misozi burya twabatejwe n'abantu bizera natwe tubatemezo dutuyeho mu bisesero by'amajyepfo rero kwambanza abagabo babahaye ikaze murambuye ibiganza mugire murye ni impomo ya Mungu ariko mwababonye haleluya imana ibahumugisha mfite n'intashyo zanyu z'uyu muryango turutse ibugoye hari abaririmbyi bitwa itabaza yego bigeze agira indimbo nziza kandi ngo yarahitinze baravuga ngo ni foto y'urwibutso urebye aba bantu bo mu bugoye ukareba abantu bo mu bisesero ubona ifoto yo mu ijuru burya musa nk'imana ariko cyane cyane jyewe nabibwiye umuryango rimwe twasenze ndavuga ngo sa nk'imana ariko ibyo bibwiye ikabikora nabyibwira simbi bashe ariko nsa nkayo ntabwo yibeshye kundema mpereza mwana wanjye buranagorobye ntabwo usakuza buranagorobye sakwe sakwe sakuza n'uwo muri hamwe mweru turutse bukuru bucyakwiriye hose ngaho dusangire nyimenyera nange sha nange nyimenyera imyaka mfite rero ndi mukuru icyo ntazi ntacyo nkimenye gahunda dusanzwe dusangira kandi umwanya uhagije ariko ahinnye umuhogo ngo asangire nange ayisomye ntibyakunda impamvu ni iyi ni ubutumwa bw'umuryango afite buremereye atanywa n'ububuki utarava turaza gusangira ibihari byose mfite abana b'abahanga baraje babamenye hitabwaho indembe kwa muganga imfura ziramenye baraje babamenye hakurya hanga arantu hitwa ngo ni Faisal na Sehashika bita ku ndembe banyuze muri rijanse mwebwe mwaje wacu mu mfura turabamenya nk'imfura ntabwo muri indembe zo kwitabwaho ariko uyu mwanya reka ngo umwanya uhitse tumubona nkwakire dusangire uruhutse nkanjye Imana ishimwe amen haleluya haleluya goko bw'Imana haleluya akantu gato tugira ngo tubatureho gataba ngo uri mana isoza amasezerano iyo buze birasora kukutabesha urakomeye urahambaye urakomeye uri mana Soza masezerano iyo vuze irasora kukutabesha urakomeye
Hashim!
shime watsinze satani twese duherese imana icyubahiro hashime hashime watsinze satani twongere irindi rimwe hashime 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 watsinze satani yarambwiye ko atazampemukira yarambwiye ko azamba hafi yarambwiye ndabyizera umukunzi wanjye nahemuka abishimirwe yarambwiye ko atazampemukira ndabona yarambwiye ko azamba hafi yego ye yarambwiye ndabyizera Yarambwiye ko azampemukira
mushya uri mani soza masezerano uri mani tabasha kuresha yego ye uri mani soza masezerano uri mani tabasha kuresha uri mani soza masezerano uri mani tabasha kuresha uri mani soza yes ari he we ari mu mutima ari he we ari mu mutima ari he we ari mu mutima uwo mwami uwo mwami ni mwiza yitwa igitanga yitwa umuzira mutamuke Emmanuel Imana iri kumwe ari he yego ari mu mutima ari he we ari mu mutima ari he we ari mu mutima yes ari he we ari mu mutima ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe Wabikoze we turanezerewe ibintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibintu ni byiza ibintu ni byiza ibintu ni byiza ahona ibintu ni byiza ibintu ni byiza yego ye ahona Aha, mashi menshi dushimira Imana. Amashi menshi cyane. Abaririmbyi bacu barifuza indirimbo imwe. Ariko ndabona papi barashaka nabo kudushyirira akantu gatoshye. Reka tubaha akanya. Ni igitaramo ni ngombwa karibu cyane. Zogera ku cyo yavuze. Zogera na oyambiye. Kwimana tarumo mwibese iyo yivuze biraba yategeka bigakomera bifise ijambo ryanyuma kuri njye zogera Zogera ku cyo yavuze Zogera naho yambwiye Kuko Imana atari umuntu wibeshye Yivuze Iyo yivuze biraba Yategeka bigakomera Tegerezu musisa Ugari data wabivuze bizoshika Umugabo munyakuri Ibihamya birahari Iyo yuguruye na ushobora kakuga Imvugo iwe Imvugo iwe ni hame Tegerezu musirisa Ugari data wabivuze bizoshika Numugabo Numugabo umunyakuri Ibihamya Yuguruye na ushobo Nakugara Nekamba mkire Muri bimwe Muri bimwe Munzi ho Sindabo Nicho ya buze
navuze gihera ibyo bintera gutegereza ngategereza nkome yuko nibyo narabona zabibona ivugo iwe ivugo iwe niyame Ugari data wabivuze bizoshika. Sinzahwema kuvuga ineza yawe mami sinzahwema sinzahwema kuvuga kuvuga ineza yawe mami sinzahwema sinzahwema kuvuga kuvuga ineza yawe mami ibyo ukora Wa mama mare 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 Amashimeshi, hallelujah, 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 hallelujah. Imani wahere zumugisha, turacyatarama nubundi. Imana nziza nayo ikabaherekeza, bagacikiza abakozi b'Imana nk'abafata ifoto. Urabona uko batambuka, bashe banejeje Imana rwose. Karibu cyane korari Silowamu, murebe uko mubigenza nimwe mwabiteguye. Umunezero wanyu rwose ntuze kugira ucamo kabiri. Imana bahaze umugisha kandi bani bahe kunezerwa, ibagirire neza kuri uyu mugoroba, turusheho kumva ubwiza bwayo, turusheho kumva impumeko yayo, turusheho kumva kwivugana natwe kandi turusheho kugendana na iteka ryose. Iki gitaramo cy'abakozi b'Imana, iki gitaramo cy'abana b'Imana, uyu mugoroba wabayikoreye ngo nta wayikoreye wikorera amaboko, nta n'uwayikoreye ngo ireke kumusubiriza mu gaseke rwose. Papi Nani Bosco, byari ngombwa ko uyu mugoroba wawe urushaho kuba muhire. Barajya batambuka gake gake, ibiseke babitereka imbere yawe urushaho kunezerwa. Ibi biraguha kwibuka impano y'Imana, biraguha kwibuka ineza yayo, biraguha kurushaho kubona ubwiza bwayo. Ngo uyu mugoroba wawe, ngiyi isaha yawe,
yo kuvuga ubwiza bwazo rwose Imana ibahereza umugisha cyane niba bashoje gutereka hasi impano bafite reka twumve ijambo batugeneye kuri uyu mugoroba Muraho neza Yesu ashimwe Amen Siroha mu umuryango mugari turanezerwe kandi dushimiye Imana umusore wacu Bosco Nshuti ni kenshi twamusengiye dushaka kubona umunsi nk'uyu nguyu ubu rero turishimye turanezerewe niyo mpamvu mubonye dutambukana ibyishimo kubera ko Imana yabikoze twari tubitegereje igihe kinini ariko Imana yabisohoje mureka tuyi icyubahiro Imana yacu iragikwiye Imana Haleluya bagihagaze hano bafite n'urubyiruko muri iyo korali bakomerezeho kugira ngo gahunda zigende neza Haleluya Amen Yesu ashimwe cyane Amen Natwe turanezerewe cyane Nakubwa umuvandimwe Bosco Nshuti Imana yaremeye amateka mashya Hanyuma twifuje kumuha impano Urubyiruko rwa Sewamu Tumwifuriza Ubwo rushya ruhire Kandi Imana izamushyigikire Hanyuma impano yemere kuyifungura babikore mu cyubahiro cy'Imana banezerewe murareka babamara kuyifungura nabo ubwabo babanze bayirebe nibamara kuyibona imitima yabo ikagubwa neza baraza kuzamura natwe batwereke hanyuma twongere duha Imana icyubahiro muhindure muhindure muyifungure muyirebeshejeho kugira ngo amatsiko yanyu abanze ashire hanyuma mubona uko natwe mutwereka ibyo byiza Imana yabateguriye kuri uyu munsi ngiye ikora risiroam n'urubyiruko ukorana umurimo w'Imana reka buzamure hejuru mukome mu mashyi dushimire data wa twese ku byiza by'uyu munsi kandi tunashimira siroam yagennye impano nziza ndetse n'urubyiruko rwabo kandi kukijyanye n'imirire iteka umugore abanze imbere kugira ngo abimenye ntabwo ndi bumubwire ngo mwakire wa mwakiriye mu rugo iwacu vane ndagira ngo aka kanya uhe umugabo kandi umuhate n'umuhate ahubwo umuhetere umugenere ikimukwiye nibiba ngombwa urabanze usobanukirwe niba ibyo ugiye kumuha bitunganye nusanga biryoshye ku buryo bikwiye umutware wawe ubone kumwegera umubwire uti rukundo rwanjye Vanessa z'ubwenge mushatse mwamukomera mu mashyi Imana imuhe umugisha mwamwongera amashyi kugira ngo arusheho kunezerwa Bosco wanyize inyuma gatoya ndabizi ko Faransa turunganya abaruzi muranyibutse harya bavuga ngo Ropaniye vashe mugarura cyangwa nakebuka jiwa mugarura niba nibeshye Bosco na barabigenza atyo turushaho kunezerwa mu mukomere mu mashyi dushimira Imana yagiye nyiryo kuri uyu mugoroba bakire inshuti yabeza unterekera imbere hariya bashobora gutamira umutsima ukabaniga kandi wacu ziryamiye imyugariro ndagira ngo wa musoro ubishinzwe agira icyo ategura nicyo kunywa cyagenwe kuri uyu mugoroba turushaho kubagohera neza no kugira ngo bafatanye kunezerwa hariya sindibo babwire ngo buri wese nashomesheho mugenzi we buri wese arabasha gutsirika icyaka ku buryo bwe mu bushobozi abifitiye nuko yumva kireshye icyaka bagitsirika mu burebure bwacyo n'ubugari bwacyo ntabwo bakica kuko iyo kipfuye kijyana na nyiracyo ahubwo baragitsirika bafashe rero nshuti yabeze bafashe batsirika icyaka ntabwo ndi babwire ngo nimufatanye ku soma kuri ayo marwa cyangwa se iki ahubwo yaba Bosco ndetse na Vanessa buri wese Bosco karibu cyane
icyo buri wese asoma ku burebure bw'icyaka cyo ntabwo ari ngombwa ko mukora kwa kundi ngaho muduhe ngo cheers Imana baho umugisha cyane mwongere musomeho hanyuma babitware Nimutegereze ko Bosco na Vanessa bari buze kubera ko amasaha ari harushaho gukura ndasaba bari umunabe n'abashiki babo kugira ngo bakomereze aho bari nayushaka Hallelujah Reka duhereze Imana icyubahiro twese Hallelujah Tubanje kubashimira kubera ko mwaje kubana natwe buri muntu wese Imana imuha umugisha watanze umwanya wakaza kubana natwe Imana imuha umugisha hanyuma nta kindi dufite usibye kuririmbira Imana ishimwe tugiye kuririmbira Imana ishimwe n'abagenzi banjye hanyuma dufatanye muri iyo ndirimbo guhimbaza Imana no kuvuga imirimo yayo Imana ibahereze imigisha myinshi
amashyi menshi dushimira Imana yacu, Imana ibahereze umugisha cyane. Bosco muhagarare hano n'ubundi, impano isumba izindi Bosco yaradufitiye twese muri rusange yayiduhaye, ariko impano nizo zigiye gukurikiraho n'ubundi. Ndibwira ko kandi yari ikenewe muri masaha bafitiriye fotogarama inshuti yawe. Ibi nabyo mushatse mwabikomera mu mashyi kuko ni byiza. Imana ibahereze umugisha cyane, umuryango wanyu uzaguke. Umuntu ashaka asanga abo bana bose batanga Imana kandi tumukigira ko aduheshe ishema. Rero ntabuze kuri cyane twamugire impano, twamaze iminsi yakoresha imbaraga kubabizi tegura ubukwe ntabwo ari ibintu byoroshye. Nkurikije umuryango twabonye
tukawishimira tukawukunda ntabwo wadufite ntabwo dufite ntabwo rero tuvuge byinshi kugira ngo tugaragaze umunezero dufite icyo tubifurije ni imigisha ituruka ku Mana muzatunge muzahahe muzaronke muzasenge kandi muzumvirwa Uwiteka duhane umugisha turabakunda You are good. You have done it all. You are good. Jesus, you are good. You have done it all. You are good. You have done it all. You are good. You have done it all. You are good. Jesus. Urakoze cyane twishimiye ku munsi wiza wa Bosco. Tubana muri Masi Family mu muryango mwiza wita ku bantu bawe cyane cyane abarwayi mu bitaro rero Bosco tubanamo kandi ni intwari cyane abasha kubikora neza abanamo natwe neza twishimiye uyu munsi we ndetse twakiriye n'ubufasha we Imana iduhaye turamushimiye cyane